Turabasuhuje bakunzi ba radio na televiziyo Ikamba, tukaba rero tugiye kubagezaho ikiganiro cya tubavumbure. Muba muri benshi mukurikirana ikiganiro cya tubavumbure, cyane cyane ko ari ikiganiro gikora ku buzima bwanyu kandi kibahagarika neza mu rugamba rwo guhangana n'agatsiko. Umuntu azindurwa no kurara ijoro nk'uku turaye ijoro, akazinduka aje kwirengagiza ibintu, abantu bakamubwira batari ku ibintu rwa ntubibona, ntubona ko Kizito yishwe, ntubona ko kandi Idamange arengana, ntubona ko Karasira, ntubona barafinda ko ari guterwa ibishinge, ngo yewe akabyose agahita ntagire ikintu abivugaho, agahita ngo intawure ziruca inama. Ibyo bintu ubwo busutwa dutangiye kuburambirwa rwose, ndetse tugiye kuzageza n'igihe tuzajya dusaba abanyarwanda ko nugira n'uwahura nawe mu nzira duhangana nawe. Ibyo bintu byo gukomeza kujya muza kwirwa mudutesha umutwe turabirambiwe rwose. Abanyarwanda barambirwe, kandi nk'uko barambirwe. Ntabwo intore bipima ibiro bingahe, ntabwo mwabonye baciriye ipantaro hariya yapimaga ibiro bingahe. Uriya kuza kukubunzaho amagambo ya FPR akinira hejuru y'abantu bacu barimo kwicwa, amaboko nabiri arayafite nawe ukayagira, kucya gucika akagenda amahoro. Umugomo uwo ari we wese ni ugomba kugenda yububa. Twebwe turavuga ukuri, turatabariza abantu, mukazana amafuta ahangaha. Nari natangiye nterura mvuga ko twatangiye umurongo wo guhuza abanyarwanda. Twatangiye umurongo wo guhuza abanyarwanda b'amoko yose, Abahutu, Abatwa, Abatutsi, tugahurira hamwe muri gakondo y'abanyarwanda. Ibyo ngibyo ni intego yacu ndakuka, ni intego kandi tutazigera dutezukaho kuvaho FPR yinjiriye mu Rwanda ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990. Yaje iviza gusenya ubwo bumwe twari dufite. Ushaka ubyemere cyangwa ubyange, ubumwe bwari buhari bw'abanyarwanda babaga mu gihugu imbere. Banyarwandakazi, guhangana na FPR ubwo Kaborogota nyine muzabe muhari uwo munsi. Kaborogota yahuye n'amasasu atoroshye hano ku kiganiro tuba twagize kuwa 4. Erega nta kundi Kaborogota uzayoboke bigira inzira, uve muri bariya abantu bagira. Hano hari abantu biyemeje, hano hari urubuga rw'abantu biyemeje guhanga. Niyo mpamvu tutajya twihanganira umuntu utuzanamo twa tugambo twa FPR tw'intore n'ibiki, ntago tubihanganira rwose. Narabibabwiye, nahaye n'abantu uburenganzira. Iyo uzanye utuntu twa FPR two kuduca intege no kuturangaza, tujye kureba ibitutsi byawe no kureba ubugambo bwawe bw'intore n'ibiki, bahita bagufunga bakakuboroka. Ibyo rwose yewe nabihatangiye uburenganzira kandi nzabiharanira mpaka, kuko nge sinihanganira umuntu uza kuyobya audience tuba dufite ahangaha. Tuba turimo kuganira ibintu birimo impfu, birimo abantu bafunzwe barimo kuborera mu magereza, murakazaga intore zirusha intambwe ngo iki, ukaza kudeviya abantu no kubatesha umutwe. Ntago tuzakwihanganira. Turi ku rugamba, turi mu bihe bidasanzwe, mu bihe by'amakuba ntawe uzana imikino rwose. Mubimenye, iyo mikino yanyu y'intore kwirwa dukinana dugira gute oya. Ariko ubu turi mu maraso y'abanyarwanda ari kumeneka, cyuma baramukubita akamumena amatwi, mwarangiza mukaza kudukiniraho ahangaha. Twabivuga ngo mwarasaze, ngo mwamuhaza imireti, ngo mwamushaka ngo abazungu babagaburira. Umuzungu atugaburira? Abazungu ntimurimo kubicira mu Rwanda, ntimwabamariye mu Rwanda. Muzungu usara kugaburira kuko wamuhaye amagambo amumariye iki? Amagambo se uza kumucuruzaho ngo FPR nimbi, umuzungu bimumariye iki? Utekereza ko bimumariye? Umuzungu azaguhemba kuko wamukoreye, wamuhaye amaboko yawe, ntabwo azaguhembera ubugambo. Mwebwe mwamenyereye guhemberwa amagambo, kuyahemberwa muri FPR. Iyo ujyanye ubugambo bwo kubeshya baraguhemba. Hano rero abazungu siko bakora, uhemberwa icyo wakoreye. Ujye mureka kuyobya rubanda no kubeshya ngo amagambo yanyu ngo no. Nta magambo tubwira abazungu, tubaha amaboko yacu, turayafite, bakaduhemba n'ubwenge bwacu, nta kindi. So mwebwe no mwamenyereye guhemberwa ubugambo, mujye mubujyana muri FPR.
ubwo ibyo biba bimbabaje kubona. Abashimiye rero ati jya babwira izo ntumva PM wagira ngo ducuruza amagi dusakuza ngo ibimeneka nka Kagame kera mu mihanda y'i Bugande. Yes, baragira ngo ahari ducuruza ntabwo ducuruza amagi twari nabyeyika nabyeyika inabyemeneka maze gufata umujinya buriya nari nzamutse ntabwo ugiye kuguruka, ariko nibuka ko ngo umuntu ngo iyo ari umuyobozi ntarakarara. Kagame ko najyaga mbona arakara akanadutuka ngo turi ibigarasha n'ibiki byose, yatuka abantu bahura n'ubusa. Ariko kuki batajya babimubwira se bakaza kuvuga ngo ngo mwebwe ngo mwarakaye muri chat ngo muri YouTube ngo nta muyobozi urakara. Mwaratubonye turiya tubuno yes n'utubuno ntibazongeye kuba ko ari amabuno, uriya nta mabuno agira. PM ngo Kaborogota aba aje kwamamaza umuzimu Kagonyori ngo akomeze ahembwe. Nahembwe ibyo biramureba. Inyenyeri PM rwose tubyumva kimwe, nanjye nukubarebesha yombi, barebesha yombi bashyiraho igipfunsi kabisa. Ati twose ba Nyankaragata ba Pataro Nyankaragata kwe nteruye ibimeneka yufeka webare sebo PM mwebare ba Nyabu mwemayire Daniela Manolina agirwa happy. Eko urwo rurimi ntarwumva. Mwebare sebo mwebare Nyabu murakoze ngira akoko ndakazi ugiye mane niba niba umugabo umusajya n'umugabo, naho Nyabu ni umugore. Nicyo ese buriya Nyabu ni umugore, nicyo ikirimi bavanye Mengo Kampala mu busajya kwa papa wabo mu Rindwi. Amnyunguye Nyabu ntabwo narinzi ko ari umugore, narinzi ko ari Nyabusa, narinzi ko ari uguhina Nyabusa. Nyabu na se umwe ni umugore undi ni umugabo. Urabizi nawe ngo yarateruye ibimeneka none umujinya nitwe awutera nkaho ari twe twamuteye bwaki. Zabaze mushiki we Marisia n'abamuhekaga usigaye nywera inzoga mu kabari ka Gikona. Ngabonye intore bayiciraho ipantaro mbona stiringi quelle honte. Ivanguramoko n'intwari go ingoma ya cyami yatsimbakaje ngo itegekeshe iterabwoba n'itonesha. MRND yo rero yongeyeho uturere, ibyo byose tubirandure ntiduhere mu ngoyi z'amateka. Mwene rubanda urakoze, mwene rubanda. Turashoje.